Audio Jungle. Audio Jungle. Okay, nongere mbahereze ikaze ku Izikunzwe TV. Ni ukuvuga ngo iyi niyo televiziyo yonyine wasangaho amakuru ari gucicikana hirya no hino. Niba utarakanda subscribe, kanda subscribe, ubundi ujye ukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi. Uno munsi dufite inkuru mwari mutegereje muri benshi kabisa, iri gucicikana hirya no hino, aho abenshi bazi neza ko The Ben na Itahiwacu Bruce Melody bafitanye urwango karahutaka. Mu magambo akomeye Jessica wo Mipango, umwami w'abagore, yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram Gasuku Media, aho yaburiraga abantu bose bashaka kurema urwango hagati y'aba bagabo bombi b'ibikomerezwa mu muziki nyarwanda ndetse no muri East Africa. Mu magambo akomeye Jessica wa Mipango yatangaje ku rukuta rwe rwa Instagram, aho yagira ati: "Nagize amahirwe yo guhura muri aba bagabo umwe kuri umwe, yambwiye ko akunda indirimbo za mugenzi we, buri umwe azikunda. Aho nasanze Bruce Melody aririmba neza indirimbo za The Ben adategwa, kandi na The Ben akaririmba indirimbo za Bruce Melody neza adategwa. Byarantunguye cyane." Aho yasabye aninginga anatakamba abantu bose bafite n'aho bahuriye na showbiz nyarwanda ko aricyo gihe cyo gushyira hamwe tukirinda amatiku n'amacakubiri mu muziki nyarwanda. Nyuma y'aho umuhanzi ukomeye cyane The Ben Tiger B Igisamarwe arimo gutegura igitaramo gikomeye cyane cy'amateka muri ibi bihugu bibiri byombi, igitaramo kizabera i Burundi Bujumbura, igitaramo kizaba ku itariki 30 z'ukwa 9, ikindi kikaba ku itariki ya 1 z'ukwa 10. Iki ni igitaramo cy'amateka cyagomeje kuvugwaho n'abantu benshi bagiye batandukanye, abagiye bashaka kucyangiza, ariko Abarundi bavuga ko Imana iri imbere. Dore ko Bruce Melody Itahiwacu aherutse gutangariza Abanyarwanda n'abakunzi b'umuziki muri rusange ko agiye gushyira indirimbo yiwe remix Funga Macho yakoranye na Shaggy. Okay, mwakoze gukurikira ikiganiro kuri Izikunzwe TV. Wakanda subscribe, share, comment kugira ngo n'abandi bakomeze baryoherwe n'ibiganiro.